kuva ikigo cy'imisoro n'amahoro gihawe inshingano zo gukusanya imisoro muri rusange bisa n'ibyari biguye kukubundi ku isi hose iyo abaturage batigishijwe ngo bumve neza agaciro k'imisoro ku iterambere ry'igihugu abaturage kwishyura umusoro byo biba bisa n'ibidashoboka u Rwanda nk'igihugu kidakora ku nyanja ndetse yewe ntikigire n'umutungo kamera uhambaye ubuyobozi bwakoze ibishoboka byose ngo abaturage basobanukirwe icyo gusora bimari igihugu mu Rwanda uko kwigisha abaturage imisoro ndetse n'ubu bigikomeje byatanze umusaruro ukomeye kuko nk'iyurebye kuva ikigo cy'imisoro n'amahoro gifite inshingano zo gukusanya imisoro gitangiye akazi mu mwaka w'1998 umusoro wakusanyijwe muri uwo mwaka ujya kungana n'ingengo y'imari y'igihugu wari miliyari 62 na miliyoni 800 zonyine aha ku ruhande rumwe birumvikana ko nubwo urwego rw'abikorera rwari rutarashinga imizi ariko uyu musoro nawe utari munini kubera rero gukomeza gusobanura abaturage cy'umusoro maze nko mu mwaka w'ingengo y'imari 2020-2021 hakusanyijwe umusoro ungana na miliyari 1,654 na miliyoni 500 uku kuzamuka kw'imisoro igihugu kibona bitewe n'imyumvire y'abasora byanatumye ingengo y'imari igihugu nacyo gikoresha ikomeza kuzamuka buri mwaka ibi byatumye leta yongera ubushobozi bwo kuzamura imibereho myiza y'abaturage birashoboka cyane ko gukomeza kuzamura imyumvire yo gusora kandi bihereye mu rwego rw'abato kugeza ku bakuze ibi byakomeza gutanga umusaruro ukomeye ku hazaza h'iterambere ry'u Rwanda hashize igihe inzego z'ubuyobozi mu Rwanda zisobanura umushinga wa IBM kuri bose aho buri muntu wese uyu munsi uguze asabwa kwaka kandi agahabwa fagitire yemewe ya IBM uyu mushinga bakurikiranira hafi banavuga ko ufite akamaro kuri buri munyarwanda wese bisa naho hagikenewe kuzamura imyumvire kuko usanga abaguzi benshi nta nyemezabuguzi y'ibyo baguze baka harabarimo mu mashuri bo bavuga ko uyu munsi batangiye urugendo rwo gusobanura urubyiruko ibijyanye na IBM kandi ko n'uru rubyiruko iyo rutatse inyemezabuguzi cyangwa se rukabona abacuruzi batazitanga ntirubimenyeshe inzego z'ubuyobozi zibishinzwe ari rwo ruba ruri guhomba ndetse runahombye igihugu cyarwo icya mbere dukora tubanza gusobanurira abana ubwayo iriya system yo gutanga imyemeza bwishyu hakoreshejwe ziriya mashini ariyo bita IBM electronic billing machine icya mbere bakabanza bakayisobanukirwa bakamenya yuko iriya mashini iyo uyibitsemo amakuru yose ajyanye n'ibyo waranguye ndetse ukazashyiramo n'amakuru ajyanye n'ibyo ugenda ucuruza yubwayo ikorohereza imirimo isanzwe ya comptabilité kuko bikuba bigufasha kuba ufite stock neza uzibyinjiye n'ibyasohotse hanyuma kandi tukababwira yuko umuntu wa nyuma waguze niwe uba wishyuye niwe wishyuye TVA uriya musoro wa TVA iyo rero umucuruzi ataguhaye iyo nyemeza bwishyu nubwo ngo umucuruzi niwe uba wibye uwo musoro kandi wowe wakawutanze ukajya guteza imbere igihugu kubera kuzamura imyumvire y'abasora ibi byanatumye umwaka kuwundi ingengo y'imari igihugu gikoresha nayo izamuka bigafasha leta gushyira imbaraga zikomeye mu kongera ibikorwa remezo hirya no hino mu gihugu hagashyirwa imbaraga mu kuzamura imibereho myiza y'abaturage ndetse n'urubyiruko rukarushaho guhabwa uburezi buboneye ku rundi ruhande nanone ikibazo uyu munsi umuntu atabura kwibaza ese koko urubyiruko hirya no hino mu gihugu rusobanukiwe neza n'agaciro uyu musoro maze ku gihugu cyane nko muri iyi minsi inzego z'ubuyobozi zikomeje gusobanura umushinga wa IBM kuri bose uko muwizi imisoro idufasha mu bintu byinshi cyane n'aya mashuri turi kwigamo imihanda tugendamo ibikorwa remezo byose bihari muri uru Rwanda byose biva mu misoro naje kumenya byinshi kuri IBM IBM nishi ari amafakture duhabwa iyo tugura cyase abagurisha batanga iyo bagurisha ari amafakture niyo yerekana n'umuntu ushatse biriya twiga ngo ni tax avoidance cyase evasion umuntu ushatse gukwepa niko nabyita imisoro hariya niho bamufatira niho tuba twubaka igihugu cyacu niho tuba dukura biriya navuze hejuru byose byo kuvuga ngo aya mashuri yacu kugira ngo atere imbere kugira ngo education itere imbere mu Rwanda hose muri rusange byose ni muri no misoro igenda itangwa so
Rero iyo IBM niyo ibifashamo kuko ni machine ibara umusoro ibara ibyo yerekana amount y'ibyo umuntu acuruje kabara kuko n'umusoro umuntu yakiriye mu mwaho ngaho cyase atanze mu mwaho ngaho. Ukuri navuga nuko umusoro atari umutwaro ahubwo ari inyungu zigaruka nubwo bitari bitaziguye ariko ni inyungu zigarukira buri muturage wese wabashije gutanga uwo musoro. Nk'urugero nka mbere narabasha kujya muri club Friend of Taxi nanjye kuko numvaga umusoro yaba ari umutwaro ari amafaranga bako muturage adafite aho azamugarukira. Mu by'ukuri maze kugera muri no club naje gusanga nsobanukirwa neza akaciro k'umusoro ndetse menya byinshi by'umwihariko ku musoro ibyo dufasha haba muri uko kutwubakira imihanda ndetse amavuriro n'ibindi bikorwa remezo buri muturage agomba kugiraho uburenganzira. Nta myaka myinshi ishize aho wasangaga abacuruzi batari bake bahora bihisha abakozi b'ikigo cy'imisoro n'amahoro kubera gukwepa imisoro. Uyu munsi nubwo atari ijana ku ijana ariko ibi byarahindutse. Hari nk'ibigo bimwe na bimwe by'amashuri yisumbuye hirya no hino mu gihugu usanga abarimu baragiye bafasha abanyeshuri mu gushinga amahuriro bigiramo ibijyanye n'imisoro. Zimwe mu nyunga abarimu bavuga ko ziva muri bene aya mahuriro harimo no kuba abanyeshuri nyuma yo kwiga nabo bajya mu buzima busanzwe bagakora imirimo itandukanye irimo no gushinga ibigo by'ubucuruzi. Ubundi u Rwanda nk'igihugu kiri mu nzira igana mu iterambere urebye gitunzwe n'imisoro. Ni ukuvuga imisoro abaturage batanga niyo yubatse kino gihugu cyacu. Uru rubyiruko rero nabo iyo bageze hanze hariho igihe bashinga nk'uko mivuze za kampani cyangwa se bakakorera amafaranga bagatanga kandi kuriya amafaranga utanga wa musoro ku bihembo iyo ucuruje utanga ya misoro wa mudamu yatubwiraga umusoro corporation income tax personal income tax ya misoro bwa bwoko bwose bw'imisoro mwatubwiraga. Ni ukuvuga rero urubyiruko rwacu ruba rwibumbiye mu maclub ya fiscalité ndumva ariko muyita narwo iyo club kuko bigiramo ibijyanye n'imisoro nabo babasha gukanguka izo club zikabakangurira kuzajya batanga ubwo bwoko bw'imisoro nari mvuze. Mu byiciro bitandukanye by'abigishwa imisoro ikigo cy'imisoro n'amahoro kivuga ko kizakomeza no kwibanda ku rubyiruko cyane ruri mu mashuri rugakurana indangagaciro zo kumva ko umusoro ari wo wubaka igihugu. Icya mbere ni uko kugira ngo tumenye yuko ejo hazaza hisoresha mu Rwanda hahari kandi ari heza ni uko bihera mu rubyiruko mu bakiri batoya bakamenya uruhare rw'imisoro mu iterambere ry'igihugu. Icyo ni ikintu cya mbere tubakangurira tukabereka icyo umusoro maze icyo bagejejeho uyu munsi aho umusoro tuvanye ibyo ugeraho mu gihugu bityo bigatuma nabo babona impamvu ikigo cyitwa Rwanda Revenue Authority kiriho n'icyo gikora n'icyo umusaruro w'icyo kigo wagejeje ku Banyarwanda. Naha dusoreje gahunda nk'uko bisanzwe mukurikirana amakuru yerekeranye n'imisoro. Hari ibindi bisobanuro ukeneye naho waduhamagara ku murongo wacu utishyurwa w'ikigo cy'imisoro n'amahoro 3304. Ushobora kandi no kutwohereza ubutumwa bugufi kuri 41 52 cyangwa se nanone ukatwandikira ku mbuga nkoranyambaga zacu naho tukagusubiza.